ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe aho yagiye atandukanye. Ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatanu 2024, uyu ni Umuco Wacu TV, njyewe ndi Umushakamba Maurice. Tuje mu makuru yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, amakuru yacu yo ku mugoroba. Tugiye guhera mu bice byo muri teritwari ya Masisi, niba nabyita Masisi y'amajyepfo kandi y'uburengerazuba, cyangwa se yego y'uburengerazuba, Masisi y'amajyepfo kandi y'uburengerazuba, amajyepfo y'uburengerazuba, mu bice bya Bihambwe, hafi na Bihambwe, aho hakomeje kuvugwa ngo wazalendo ngo zaba zisubije ibice bitandukanye birimo bimo ibice bitandukanye bavuze bafashe, harimo Kinigi, Kaniro, Kisumu, ndetse na Katare. Mu by'ukuri amakuru ariho kandi y'ukuri muri biriya bice harimo hagenda haberamo imirwano. Mu by'ukuri nk'uko bisanzwe bizwi, ntabwo M23 yatsinda FARDC ngo itsinde SADC, itsinde Abarundi, itsinde abandi, ariko itsinde abacancuro b'abazungu, ariko wazalendo yisubiza inyuma. Ntibishoboka pe. Nta nubwo bishoboka ko hari abarwanya M23 ngo bayisubize inyuma. Yakoza ku bw'impamvu zayo z'imirwano ishobora gusubira inyuma. Ariko ibi bice ntabwo M23 hari n'ibyo itari yarafashe. Ngira ngo nababwiye ko M23 iri gutabazwa muri Katari, n'amajwi narayabumvishe. Kuko iyi Katari nubwo bayita Katari, ni Gatari. Muri Gatari nabumvishije n'amajwi. Ntabwo M23 yigeze igerayo. Yakoza birashoboka ko yageze hafi yawe. Ndetse Mayima ya PCRS yishe abantu babo. Iyi Gatari M23 ntiyayigezemo. Ese bayisubije gute M23 itaragezemo? Icyo ni icya mbere. Ikindi Kinigi na hane M23 itarekura rwose uko byagenda kose. Ibya Kaniro byo birashoboka ko M23 ishobora kuba yahikuye ku bushake. Ku bushake ku bw'impamvu zayo ziri strategike z'imirwano. Naho iyo Rukopfu aho nta makuru mfite, ibyo bya Rukopfu, ariko amakuru mfite aturuka muri biriya bice byose biri hafi ya Bihambwe, amakuru ni uko FARDC iri kwisuka, hari gusuka abasirikare benshi muri ibyo bice kugira ngo barebe ko bakongera kugaruza Rubaya. Bakagaruza Rubaya bateye baturutse muri ibyo bice byo hirya ya Bihambwe. Amakuru rero uko ari, kuva ku munsi w'ejo habayeho imirwano, ndetse M23 ibasha gufata Nyange bibwe. Agace ka Nyange bibwe, ako gace intare za Sarambwe ejo zaragafashe. Abo muri FARDC, ku ruhande rwa FARDC na rwo rwemera ko M23 yahafashe, wenda nubwo bamwe batabivuga, bemera ko M23 yahafashe, ariko bakavuga ngo nuko yabanje kugambana no kugurira bamwe mu bawazalendo b'urubyiruko rwaho. Ibi bari kubikora nk'urwitwazo, kubera ko n'ubundi bemera ko bavuga ko M23 yagiye ngo igurira urubyiruko rw'abaturage ngo rwiyunge kuri M23, ariko si ukubeshya. Muri biriya bice urubyiruko rushobora kuba rwarahisemo gutanga amakuru kuri M23 ikagera Nyange bibwe, ariko irwanye ntabwo yahageze. Ikindi muri iyi mirwano ni wazalendo ziri imbere, nazo ziri kuvugwa, ariko hafi yaho hari FARDC iri kwitegura pe n'imbunda nyinshi ziri kuharundwa, ndetse n'ibi ndetse n'abasirikare benshi. M23 gusa nkayireka bimwe mu bice muri ibyo bice, gusa nkayibireka nta yindi mpamvu. Icya mbere njye uko mbitekereza, ntabwo ngiye kuvuga kuko nta sa makuru nahawe nabo muri M23, sa makuru nahawe n'uruhande rwa M23, ahubwo igishobora kubitera M23 ubundi n'ubusanzwe ireka umwanzi akisuganya, akitegura, akarunda imbunda habona, akaharunda ibikoresho, akaharunda abasirikare, ubundi M23 ikazamutera ikabimwambura, abandi bagapfa bakirukanka, imirambo tukayibereka, abandi bagahunga bagakizwa n'amaguru,
bya bikoresho byose, ya depo yose y'amadepo bahujuje yose agasigara mu biganza bya M23. Ikiriho nuko M23 iri ku misozi iri strategique n'iyo kasuma M23 ntabwo yayivuyeho, iriho ntabwo ishobora gusubira inyuma kuko ngo ni ahantu hari strategique cyane ku buryo M23 ibyirimo irabizi. Murko rero M23 kuba yararekuye kaniro nkuko nari maze kubibabwira biriya bice yasigaranye ahantu hingenzi, ahantu hingenzi M23 iri kuko hari ibice bitari ngombwa pe mu byange mu byemere, hari ibice bitari ngombwa kuri M23 ku buryo atari ngombwa kujya kwirwa ijyayo ahubwo igomba kureka umwanzi akabyisuganyirizamo ahubwo bakazabimukubitiramo nkuko nabikubwiye. M23 ifite kinigi, M23 iri mpati hafi muri byo bice hafi ya za mpati niho bari kujya batera M23 ikabakubita bagasubira. Mu gihe rero M23 ifite ibyo bice bya mpati ikaba ifite na kinigi, umuntu uzaza rubaya azacahe kereka nibasha gushobora kubakura muri ibyo bice. Ngira ngo abahazi muri mugende mubisobanukirwa cyane ariko rwose bari bahangayitse ngo M23 yambuye ibice, nta bice yambuwe, ntabwo yarashwe ngo isubire inyuma. Sadek ntiyigeze asubiza inyuma M23, abacanshuro abazungu ntibigeze basubiza inyuma M23, FARDC abahibu n'abandi ntibigeze basubiza inyuma M23, abarundi ntibabikoze, wazalendo niyo yabishobora, niyo baza bisize insenda rwindi se ko byabananiye kubasubiza inyuma. Soma ikivu yose iri mu maboko ya M23 ibicumbi kugeza ubwo bayitangaje Kinshasa ikavugwa mu nama y'abaminisitiri iri mu maboko ya M23, Kibirizi iri mu maboko ya M23. Ubwo urambwira ngo abo bantu bagiye kwambura ibyo bice noneho bari kuvuga ngo bagiye kwita bakomeza veri bihambwe rubaya abwira ikintu baze mbahaye karibu nubwo atari njye uhari ariko nababwira ngo intare zibaye karibu bizaba ko izababaho barabizi. Reka mpite njya none ku gatendo kabaye ku munsi w'ejo. Ejo FARDC yasebeye ku musozi wa Bitonga. Bitonga ejo rero wazalendo na FARDC nkuko nyine bagendana bagire gucya baturuke Bweramana bazamuke bajye Bitonga. M23 ibareba nabwiye ko pozisiyo zikomeye za M23 ubundi ugeze Bitonga niho wabona umwe ariko M23 yibereye ku musozi wa Rukara, bamwe bita ngo Rukara. Kuri uwo musozi uri strategique mwiza muremure n'indege ziza zarasa bakazikubita zikaguruka zikirukana kubera yuko ziza Rukara bazireba, zarasa Bitonga bazireba, aho zaza hose umuntu uri Rukara kereka zaciheza, aho zaca hose bazirasa. Rero M23 irabareka baraza, irabareka rwose baraza, bahageze baridagadura barifotora bagira gute bati twahafashe Bitonga yabaye yacu. Bamaze kugera Bitonga bahamagara ibiryo bati gisigaye noneho tuzanira ibiryo ubundi pozisiyo tuzikomeze. Abo wazalendo bazamuye imodoka ntabwo bambwiye umubare w'imodoka ariko ni imodoka zigera muri eshatu zari zizanye ibiryo. Nuko njyewe nkurikije imodoka bavuze ntabwo ari imodoka imwe, niyo mpamvu mvuze eshatu, mvuze imodoka eshatu ariko ntabwo ari imodoka imwe kandi si n'ebyiri. Imodoka ziraza zirahagera zihashyira ibiryo, abashoferi bamaze kuvamo abandi batangiye kwitegura gupakurura ibiryo, intare zasarabwe zibakorera agatendo, isasu rimwe barashe amasasu bashobora kuba baranarashe mu kirere barangije bakubita ikintu cyitwa karuru bati mubafate mubafate ntibabacike ntibabacika kamo kenshi. Ndakubwiza ukuri ikintu cyitwa umuwazalendo umufardc n'umushoferi wari utwaye izo modoka yarirukanse kandi zari zivuye Minova barirukanse barashwiragira kibuno mpamaguru nk'uko dukunda kubivuga. Ubundi ntare zasarambwe ziraza zitonze zipakurura bya biryo n'imodoka zirafata zirakaba zipakurura bya biryo. Ndakubwiza ukuri ubungubu abasirikare ba M23 bari Bitonga bagiye muri ibi biryo na FARDC nako bari Rukara ubwo nyine kuko byafatiwe Bitonga bagiye muri ibi biryo na FARDC. Intare zasarambwe zifite ibiryo zifite amasasu zifite buri kimwe cyose zimeze neza.
Ayo ni amakuru agenda atugeraho byabaye ku munsi w'ejo tariki ya 20 z'ukwa gatanu 2024. Ako ni agatendo kabereye Bitonga. Ndakubwiza ukuri ko intare za Sarambwe zimeze neza. Ubwo rero no muri biriya bice za Kaniro n'ahandi mubareke, naho tuzajya tubabwira udutendo twahabereye. Abahangayika ngo bahatakaje muhumure ntango bahatakaje. Ikindi Muventura yari yafashe biriya bice nk'uko nakubwiye ngo ni ibice bimwe na bimwe bitari ngombwa cyane, kuko biriya bice uko umanuka yaba Kinigi, uko umanuka za Gatoyi, hazaremeka za Rukumando, nizo za noza nakubwiye za Kaniro, ni ibice bitari M23 yabigezemo cyangwa aho yageze za Kaniro. Yageze za Kaniro na za Gatoyi ntiragerayo, yafashe za Kaniro kugira ngo ibanze ibohoze abaturage baho, ndetse inafate ziriya wazarendo, cyane ko bari abawazarendo bari bakenewe muri FARDC kugira ngo muri M23 kugira ngo batange amakuru. Rero bari bawazarendo nabo bari baragaragarije inyota M23 ko bakeneye ko baza bakabaha ibyo bice, kandi byagezweho. Abantu bari biripotinze kuri M23, abantu bayunze kuri M23 yabonye inyungu zayo. Rero M23 kuba iri gucungira Kinigi ikaba iri impati, ibintu ni amahoro, ntawe uzagera Bihambwe, ntawe uzagera Rubaya. Byonyine ubwabyo Bihambwe na Rubaya harimo igihe kinini no kugira ngo bave muri ibyo bice bagere Bihambwe, byabagora bikomeye cyane bitewe n'uko intare za Sarambwe zirakomeye cyane. Hagati aho nanone Abarundi bari Gihonga, ubwo Gihonga ni hafi ya Buragiza muri Sud Kivu, barahiye ko batazigera barwana. Kubera iki? M23 iri muri kuri wa musozi wa Rukarara, iri kubarasa mu mutwe mu bwonko. Bavuze bati haza indege abarizo zirwanira, ubwo barajya gushaka ahandi barwanira. Ngira ngo mwumvishe ikijyanye n'ama operation n'ibyo bitutu bya FARDC, bavuga ngo bafasha. Ntabwo M23 yatsinze biriye ziriya ngabo zose twababwiye, ishobora gusubizwa inyuma na wazarendo, ntabwo bishoboka rwose. Ibyo byo ntibishoboka. Mutuze abafana M23 muyisengere gusa kubohora igihugu bizabivuba, ibice by'ingenzi bikenewe bizabivuba. Nk'uko nabikubwiye, bavuze ko ngo kugira M23 ifate Nyange bibwe yafashe ejo nanone mu masaha y'ikigoroba kugira ifate, bari kuvuga ngo ni wazarendo. Ubwo se niba ari wazarendo yatumye bafata aho ngaho, ni nayo yatumye bafata Rubaya n'ahandi? Ese niba yarahawe ayo mafaranga n'abaturutse Rubaya n'abahunze Rubaya Ngungu, Bihambwe n'ahandi bahunze kuko bari bahawe amafaranga? Izo ni inzitwazo kandi izo zigomba kubaho. Reka tujye tujya kuri Nyiricyubahiro Perezida William Ruto. Ngira ngo abenshi mushobora kuba mwabonye iyi video ngiye kubakinira, ariko William Ruto yatanze ukuri. Ndagerageza kujya ngenekereza mu Kinyarwanda kugira ngo musobanukirwe ibyo William Ruto yatangaje. Ariko yavuze ko u Rwanda ntaho ruhuriye n'ibibazo bya Congo. Avuga ko uKongo ubwayo mu nama z'abayobozi yitangarije ko aba M23 ari abanyekongo atari abanyarwanda. Reka mubyumve William Ruto abivuga. As heads of state in a meeting we asked M23, the people in there, are they Rwandese or they are Congolese? Anagize ati mu nk'abayobozi b'ibihugu abari mu nama barabajije ngo abantu bo muri M23 n'abantu bayo n'abasirikare bayo ni abanyarwanda cyangwa ni abanyekongo? And DRC said these are Congolese. Repubulika cyangwa DRC RDC yaravuze ngo ni abanyekongo. End of question. Ati ibintu byari birangiye. If these are Congolese, how does it become? Niba ari abakongomani, ni gute biba ikibazo cy'u Rwanda? Ni mu kiganiro Perezida William Ruto yagiranye na n'ikinyamakuru Jeune Afrique. Nkakubaza ni nanjye nkahongera nti
niba William Ruto yaratangaje gutya akavuga gutya yatangaje ukuri. Ubu rero hagiye kubaho bya amagambo menshi Kinshasa, ibitutsi byinshi ngo William Ruto ngo nawe ni umututsi, ngira ngo muri ubwo Sadeke zazaga na ku ingabo za EAC ziturutse muri Congo muri na muri ziturutse muri Kenya zageraga i Goma baravuga ngo hiziyemo Abanyarwanda, ngo ni Abanyarwanda bagiye bambara imyenda y'Abanyakenya ngo baza muri Congo. Ibyo byaravuzwe ubwo Kyugu yazaga, Major General Kyugu yazaga, bavuze ngo ngo ni umututsi kubera uburebure bwe. Ukibaza ayo moko y'Abatutsi n'Abahutu bashyize imbere, abantu bashyira imbere bari kuyajyana muri Kenya gute? Ngayo nguko rero, iyo umuntu avuze ukuri aba umwanzi wa Kongo. William Ruto rero yavuze ukuri, ikiba kibe ikibyimba kimeneke. Ikinshasa ngira ngo ni video mwabonye akenshi cyane, mwabonye hirya no hino ivugwa cyangwa se itambazwa hirya no hino, ikwirakwizwa. Kuba Kenya ivuze ukuri ni ikintu gishimishije cyane, ni kimwe mu bihugu by'ingenzi kandi bivuga rikijyana, ni kimwe mu bihugu bikomeye, biba bigaragaje ukuri kuzuye kw'ibivugwa cyangwa se kw'ibiriho. Nyuma y'uko ariko ibi niba byagaragajwe na William Ruto, hari nanone Perezida Kagame ubwe, ndahita mbihuza n'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihora zivuga u Rwanda, ariko Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yagaye imyitwarire ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko avuga n'icyo Amerika ikwiye gukora, uburyo yagakwiye kwitwara. Perezida Paul Kagame yavuze ko imyitwarire ya Amerika mu gukemura ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo idahwitse ku buryo ishobora gutuma ikibazo cyiyongera aho gukemuka. Mu nama ya Global Security Forum iri kubera i Doha muri Qatar, aho Perezida Kagame yayitabiriye akoresheje ikoranabuhanga, yavuze ko uburyo Amerika ikoresha mu gukemura ikibazo cya Kongo budatanga umusaruro. Umukuru w'igihugu yabajijwe uko atekereza Amerika ikwiye kwitwara mu gukemura ikibazo cy'umutekano muke cya Kongo, asobanura ko ikwiriye gutangirira mu kumva impamvu muzi zitera ibibazo. Yavuze ko aramutse aganiriye n'umunyamabanga wa Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga bwa Amerika, Anthony Blinken, yamubwira ko hari byinshi igihugu cye gifite ubushobozi bwo gukora mu gukemura ikibazo cya Kongo. Ati, natangira mbabwira ko bakora byinshi cyane kurusha ibyo bakora, kuko mu by'ukuri nta gihugu nta kintu bari gukora. Gushyira hanze amatangazo anenga bakanenga uruhande uru na ruriya, ntekereza ko byongera ikibazo, ntibigikemura. Icyo ni cyo naheraho. Perezida Kagame yavuze ko ibibazo byose bigira impamvu muzi, akavuga ko bidakwiriye kuba Amerika ishaka gukemura iki kibazo ariko ntishake guhera mu mpamvu muzi. Ati, kandi kuri buri kibazo haba hari impamvu muzi zigitera. Icyo akora gusa ni ukureba kuri izo mpamvu muzi n'ikibazo icyari cyo, noneho ugakorana n'impande ziri muri icyo kibazo mu gukemura ibikeneye gukemurwa, noneho ukagabanya za politike, inyungu zawe zivamo n'ibindi. Yavuze ko guca ibibazo hejuru atari byo bibikemura. Asobanura ko mu gihe impamvu muzi z'ibibazo zidasuzumwe, ibyo bibazo bigumaho. Yongeraho ko ubushobozi bwo gukemura ibi bibazo buhari mu gihe ubushake bwaba buhari. Ati, bimwe muri ibi bibazo ntabwo bigenda gutyo gusa, kereka ukoze icyo ugomba gukora gikemura ikibazo. Ntabwo bisaba ubushobozi budasanzwe mu gutekereza, ibyo dufite byadufasha ibibazo nk'ibi. Perezida Kagame yanagarutse ku ntambara ikomeje guhuza Amerika n'Ubushinwa mu nzego zitandukanye, avuga ko Afurika idakwiye gufatirwamo hagati aho ngaho. Ngayo nguko ngo iyo inzovu zihanganye ibyatsi biragendera. Rero niyo Amerika n'Ubushinwa bagiranye ibibazo nk'uko byanagenze kuri Amerika n'Uburusiya, ibibazo n'ubundi biza cyangwa ingaruka ziza kuri Afurika.
rero Perezida Kagame nawe yatanze ukuri nk'uko William Ruto yatanze ukuri, ariko abakongomani ntibabura kuvuga bati n'ubundi William Ruto n'inshuti ya Perezida Paul Kagame. Ibyo byo ntibyabura rwose, ariko nanone ntabwo bikuraho ko bari gukubitwa, ntabwo bikuraho ko barimo gutsindwa. Reka mbiseguyeho nanone, nari nababwiye mu kiganiro cya mu gitondo ko ahariya urugomero rw'amashanyarazi MV batashye urugomero rw'amashanyarazi cyangwa yarusuye ireba aho rugeze mu kurwubaka, ariko usa nkaho rugeze kuri kugera ku musozo. Nari navuze ko ari muri Nyiragongo ariko ni muri Rucuru. Nshimira n'abantu bahosoye bakama amakuru ni muri Rucuru. Urumva rero ibikorwa remezo muri Rucuru byo n'igihe MV hamaze byaba ari igisebo kuri MV iramutse nta bikorwa remezo iri kuhakora cyangwa ngo ibigaragaze bitewe n'uko ihamaze igihe kinini. Ni byiza ko hagaragara ibikorwa remezo, imihanda, ibijyanye n'ingufu z'amashanyarazi ndetse n'amazi, ibijyanye n'amavuriro, amasoko, amavuriro n'amasoko azubakwa, amashuri ndetse n'ibindi, cyane ko hagiye kubakwa ikigo nderabuzima hafi hariya kugira ngo gifashe abaturage kuba babona ubuvuzi bwihuse kandi bw'ingenzi. Ntabwo tuza gutinda mu makuru yacu y'umugoroba kuko uyu munsi bisa nkaho nta makuru menshi yavuzwe, ay'ingenzi yari ayo ngayo. Nta makuru menshi uyu munsi yafashije kuvugwa cyane, gusa mama cyangwa se uwari umugore wa mugabo washatse gukora kudeta i Kinshasa, nabonye yibasiye abantu bakomeje kwibasira umuhungu we, avuga ko bagomba kumukura mu magambo kuko ise yarapfuye byararangiye. Ikindi reka mbaka video ko muri Vicumbi, aho abaturage bo muri Vicumbi cyangwa se centre ya Vicumbi itekanye nyuma y'uko FARDC yeshya ko yaba yarageze muri Vicumbi, ariko nyine ni ukubeshya. Amavideo agenda aturuka muri ibyo bice byose bitandukanye baba baragiye babeshya ngo barafashe, ngo barimo bafata iki koko, FARDC yigeze ifata iki? Uko mubizi hari ikintu FARDC yigeze ifata ngo gishoboke? Ntabwo bibaho. Ikindi ni ibikorwa bitandukanye ahantu hatari MV, insekirite irahari mu mujyi wa Goma, ibibazo biracyahari, ntabwo byashira umunsi ku munsi, niko wumva ngo byagenze gutya, ibintu byasenyutse, ibintu nabyo byagenze gutya. Ibyo ntacyo twabikoraho twebwe ubwacu, ariko twifuza ko byarangira kandi twizeye ko MV izahagera. Reka mbanze mbageze Vicumbi ho gatoya murebe ukuntu hameze. Murabona ko abanyeshuri bari kujya kwiga hano mu centre ya Vicumbi rwose. Birasa nk'aho abanyeshuri bavuye kwiga, urabona ko amaduka afunguye, umutekano ari wose. Aya ni amavideo tuba twahawe n'abantu bariyo batubwira bati zone iracyari MV, tumeze neza, turi amahoro, nta kibazo na gitoya gihari. Rero natwe tuba tugomba kubereka uko byifashe, uko biri, kugira ngo mumenye ko ibihwihwiswa na Kinshasa ari ibinyoma. Nabonye ngo bagiye gusura ngo inkambi yabwiramana, nabonye cura umwami ndetse n'abandi bagiyeyo, ariko se bagiye kumarira iki abatutsi? Koza nabonye babashiye udufuka ibyo kurya, ntumbaze niba bihagije. Ntabwo abantu baho
abari ku ruhande rwa FARDC ntabwo bakunda gutanga amakuru kereka iyo byadogereye nibwo bayatanga, ariko twavuga ngo bahumure intare za sanambwe zizababohoza. Ikindi ibi bari kubikora kugira ngo abaturage badatoroka bakajya mu bice bikontrolwa na M23, se ko bana bashyizeho umutekano ukomeye cyane, bigoye ko hari umuturage ushobora kuva muri izo nkambi ngo ajye yigire mu bye aho M23 iri gukontrola. Ahantu hose hari amahoro, aho mwumva ngo bafashe ni ukubeshya, aho tutababwiye ubwo aba ari ikinyoma, kuko gufata byo ntibishoboka. M23 ushobora kuhava mu buryo bwayo bwa gisirikare, ariko igamije kuzahakorera imishibuka, kuzategera imitego y'imishibuka izakubita FARDC, igatuma babona imbunda, igatuma bakubita umwanzi bamubabaza. Ikindi abasirikare ba FARDC barahabutse, niyo baza ari abandi bashya bavuye hehe, nabo baza bafite amakuru. Abarundi bo ni kure kubi, nakubwiye ko hari aho bari kwanga kurwana, bavuga bati mumuza n'indege bari zo zirwana, ariko nazo barazi ko nizizije bazirasa. Ndagushimiye rero, komeza ugira ibihe byiza. Ari umushakamba ari amakuru yacu ya nimugoroba. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane, murakagwira.